Ugashaka umugore, ukamuka inka 50, ukamwubakira etaje, ukamwubakira buri kimwe cyose, ukazamura imiryango yabo yose, ukayizana mu mujyi. Ejo akaguhangarira akavuga ati: "Shati, iyo mubonye mbona amahitamo mabi nagize ari kubana nawe wambwaho." Nyamugore uko ataka we urabifata nk'aho ari kubuza uburenganzira bwawe. Hari n'abagabo babyitwaza ngo ubu ni uburenganzira bwanjye, ngo naragukoye. Come on, waramukoye? Ko wamukoye, waramuguze? Nimba ushaka icyo ukora, ibyo ushaka nk'ibyo byose ucisha hirya no hino, uhenuhenura, utacurika, ucurikanura, jya kugura igipupe mu Bushinwa, birahari. Umugabo ati: "Jyewe urampa muri ubu buryo." Umugore ati: "Ntibikunda." Njyewe na Bishop, cyangwa njyewe n'umugabo wanjye, nta kibazo dufitanye. Nta kibazo dufitanye, ahubwo kereka nimba hari abantu bashaka ko tugirana ikibazo. Ngewe nizera yuko nta kindi gihano Imana yaduha kirenze icyo kuba yaradushyize kuri iyi si. Ngewe ni uko nizera. Ntabwo nizera ko hari ikindi gihano Imana izaha umuntu kirenze icyo kumushyira kuri iyi si.